kubaka izina si umukino. Turi kumwe cyangwa ni turi kumwe, turi kumwe cyangwa ni turi kumwe. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka kubaka izina z'umukino. Ndeke nanjye nubaka izina Rwanda ryubake ku isi hose bamenye mahoni boni. Ni muntu ukimfite amagambo aryoshye nk'inshyushyu Rwanda bashyirira ku njyana ku isi hose ikunzwe igezweho. Babyina ingoma zanjye ariko bakomeza kumenya u Rwanda benshi bibaza ese ubundi uvuga ibyasate abahe angana atabikora ate. Bamwe bavuga neza abandi bavuga nabi mu by'ukuri. Nta muntu ushimwana bose nka Nyamirwamba b'amagambo banzi nk'uko bazi Rambo mbaha amagambo aryoshye ku bana abo bakagira ngo abaraperi bose bacoma ganja sinywa kayanjye ninywera ji cyangwa ikawa. Bamvuga amagambo ku munsi babahemba amandazi aramvuga ubusa babahemba sambusa zikozwe mu mamesa cyangwa ubuto bwa usa. Babona sasa baza bisetsa bigira basatsi yambika ubusa busa bakomeza kumvuga ubusa dore ko batagira isoni. Ndabasabye mumbabarire mumveho mundeke mwanyisimbwa muraza ubwenge ashimubwe ubu narakuze namenye ubwenge. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka kubaka izina z'umukino. Nindundisha nindunywesha muri mwe nindunyambika ko mwigize amakteri kubera guterura amakteri. Nta kibazo nta n'ubwoba ku magambo mumvuga n'imitego mutega nkubita zaga nkayikwepa ndakaga unyishinze wayora ishinga ukibonamo inzanga ndishaka kurusha indwara. Ntuzafate nka Karoli cyangwa se Karezi sindi umujanke sinywa mugo cyangwa ganja sinyinisha gani. Ndasa amagambo nka mashini gani rwose ndigera nkanga umuntu ngo we mutugami. Sinahanzweho na shitani sinkora akazi k'ubusa niyo nabanoza amasahani cyangwa noza amamodoka. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka kubaka izina z'umukino. Buri munsi n'umunsi mukuru mba ndi kumwe n'abato n'abakuru. Nashaka nkatumira abanyamakuru bakangirwa inama z'abakuru bamfashe nk'umukuru nkabaha amakuru bakancisha mu binyamakuru no mu maradiyo yigenga mu makuru. Kuri TV nibonye mu nkuru nyamukuru z'amakuru. Njenje gukuza umuziki mu njyana zibyinitse mfata microphone nk'umwami kurapa nabyina rap. Bamfashe nk'intumwa kubera kubaha ubutumwa. Tupac ninde wababeshye ko yapfuye ko yazukiye mu Rwanda barapa mu Kinyarwanda. Yahinduye ijwi ahindura isura ahindura n'izina ni nayo mpamvu ituma mutamumenya. Shumi zanjye turi kumwe cyangwa ni turi kumwe, turi kumwe cyangwa ni turi kumwe. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka koma mu mashyi. Nika ema nika si fatanya nsome MC haguruka simbuka kubaka izina z'umukino. Igitero kidaterwa ubugabo n'urwa rw'ubushongore n'ubukaka. Ndi igipfa nibarire cyasuka nibishime mahoni boni ndi kumwe na BCP TFP kubaka izina z'umukino.